rero muri aparance mwese mushobora gusa nk'abantu bari koregite ariko muri fo bamwe bashobora kuba baboneka bari koregite ariko batari konegite na kirisito ikintu incuwa Yesu yabwiye marita yariyavuga ati marita marita uriruhishiriza ubusa ugakora ibintu byinshi ariko maria yahisemo umugabane atazokwakwa uwo kwakwa nuko yese yararaba marita akamubona nk'umukozi mwiza fidele kuko hariyo abantu bafise ibi bazi gukora ibikorwa by'amaboko kandi bazi kwitanga ariko Yesu yese ugukora kwa marita Yesu yarakura bakavuga ati urankorera cyane ariko nturikonekite nanjye cyane urashobora kuba umukozi w'imana ugafasha abantu ariko imana ikurabye ikabona uri absent muri presence yayo ariko byoba byiza kuba umuntu afitaniye ubucuti n'imana bukomeye cyane hanyuma bivuye mu rukundo ukundana n'imana hanyuma ukayikorera gukora bikaba consekansi cyangwa resita y'urukundo hako ukora udakunda kuko iyo umuntu akora adakunda arashika igihe akaba ize akagwa akuma akuma kuko igikorwa cy'imana ni icy'imuhemu kandi kuko ari imana ari muhemu n'umwansi wacu ni uw’imwemu, igihe gukora kwawe kutubakiye ku busabane n'ubucuti ufitaniye n'imana satana azaho gutera imyambi azaho kurasa atakira na make iguporoteja kuko iki tuzigama mu gikorwa cy'imana ni purezance y'imana ni ubucuti bw'imana ni ibya migenderanire mfitaniye n'imana ni byo nk'inzoyanje imporoteja igatuma nama ndikona acomekwa kandi nsubira kugaburirwa ariko ucitse umukozi mwiza n'umutekinisiye mwiza ariko udafite imigenderanire myiza uzokubitwa imyambi udafite ikigutabara